Umva mwana muto, ufite imyaka 8. Izina ryawe witwa Ronaldinho. Ejo nugaruka mu rugo uvuye gukina ruhago, uzasanga abantu benshi mu nzu, banyokorume, inshuti, abavandimwe, ndetse n'abandi bantu utazuzababona mu gikoni. Uzabanza kugira ngo wakererewe ikirori, ko wenda abantu baje aho kwishimira isabukuru y'amavuko ya mukuru wawe Roberto. Mu bisanzwe, ubundi uvuye gukina, urabizi ko mama wawe akwakirana akanyamuneza, gusa kuri ubu azaba ari kurira. Nubona Roberto azahita gufata kujyane muri dushe kugira ngo utagwe muri wenyine, ubundi akubwira ikintu utazigera usobanukirwa. Azagira ati, habaye impanuka, papa yatashye, yapfuye. Ntabwo uzabyitaho, uzabaza uti bishatse kuvuga iki? Ese azagaruka ryari? Ni gute papa yagenda? Papa wawe niwe warora kubwiye ngo uzagirema amahirwe menshi mu kibuga, niwe warora kubwiye ngo ujye ukina nk'uko ubishaka, jya ukina umupira wawe. Yarakwizeye kurusha ubundi wese. Ubwo Roberto yatangiraga gukina umupira nk'uwabigize umwuga muri Grêmio umwaka ushize, papa yari yarababwiye buri umwe ati, Roberto ni umuhanga, ariko mbateze muri umunawe urimo gukura. Papa yari igitangaza, yakundaga umupira w'amaguru ku buryo budasanzwe. Nyuma yo gukora kandi kazi ku manywa, yanarindaga umutekano kuri Grêmio muri weekend. Ese ni gute tutazongera kumubona kweri? Ntabwo uzigera wumva ibyo Roberto azaba akubwira muri uwo mwanya. Ntabwo uzahita ubabara ako kanya, bizaza nyuma. Nyuma y'imyaka mike ibyo bibaye, uzasobanukirwa ko papa atigeze agaruka ku isi. Gusa icyo uzamenya ni uko buri gihe ubwo uzaba uri gukina umupira, papa wawe muzaba muri kumwe. Ubwo umupira uzajya uba uri ku kaguru kawe, uzajya ubyishimira umere nk'uri kumva umuziki. Ibyo byishimo bizatuma ushaka kubisangiza abantu bose. Uri umunyamahirwe mwana muto, kuko ufite Roberto. Nubwo akurusha imyaka 10 kandi akaba akinira Grêmio, Roberto azahora hari buri gihe cyose. Ntabwo azaba umuvandimwe gusa, azaba ameze nka papa wawe, kandi kirenze ibyo azakubera icyitegererezo. Uzifuza gukina nka we, uzashaka kumera nka we. Buri gitondo uko uzajya ujya muri Grêmio, uzajya ukinira ikipe y'abato, Roberto ari mu ikipe nkuru. Muzajya mujyana mu rwambariro na mukuru wawe w'umustari, hanyuma buri joro ko ugiye kuryama uzajya uvuga uti ndaranye n'umuntu nemera. Icyumba cyanyu ntabwo azaba arimo buriri bunini, hazaba harimo ka televiziyo gato. Ntacyo bizabivuze kuko nta n'umwanya wo kukareba naho mace muzajya mubona, cyane ko ubwo azajya badafite umukino azajya gusohokana mujye gukina umupira. Murabizi mutuye Porto Alegre, hazaba higanje ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi bisa nkabyo. Bizaba bigoye ariko ubwo uzaba ukina umupira w'amaguru mu muhanda ndetse no mu tuyira uri kumwe n'imbwa yawe, uzajya wumva utekanye. Mvuze ku mbwa yawe, ariko ni inshuti yawe y'akadasohoka. Uzajya ukinana na Roberto, ukinane n'abandi bana ndetse n'abantu bakuze, ariko buri umwe azajya agera ahananirwe kandi wowe ugishaka gukina. Uzajya wibuka gutwara imbwa yawe Bom Bom. Ni imbwa nziza, ni imbwa y'inyaburaziri koko, kandi imbwa z'inyaburaziri ziba zikunda umupira w'amaguru. Nayo izajya yitoza gukina ndetse no gucenga. Mu myaka iri imbere ubwo uzaba ukina i Burayi, hari ba myugariro bamwe bazajya bakwibutsa Bom Bom. Ubuto bwawe buzaba butandukanye inshuti. Niba wuzuza imyaka 13, abantu bazatangira kukugarukaho, bazaba bavuga ku macenga yawe ndetse n'ibyo ushoboye gukoresha umupira. Gusa kugeza icyo gihe umupira uzaba ari ukwishimisha gusa kuri wowe. Mu mwaka w'1994 ubwo uzaba ufite imyaka 14, igikombe cy'isi kizakwereka ko ruhago atari umukino gusa. Tariki ya 17 Nyakanga 1994 ni umunsi Abanyabrezili bose bazibuka. Kuri uwo munsi uzaba wagiye Belo Horizonte gukina umukino w'abana hamwe na Grêmio. Igikombe cy'isi kizaba kiri ku mateleviziyo. Brazil izahura n'Ubutaliyani. Nibyo, Canarinho izaba ikina umukino wa nyuma w'igikombe cy'isi bwa mbere mu myaka 24. Igihugu cyose amaraso azahagarara. Buri hamwe muri Belo Horizonte hazaba hari amabendera ya Brazil. Nta rindi bara atari umuhondo n'icyatsi kuri uwo munsi. Buri kantu kose mu mujyi kazaba kameze uko. Buri gace kazaba kuzuye abantu bategereje umupira. Uyu uzawukurikira uri kumwe na bagenzi bawe. Ifirimbi isoza umukino izavuga amakipe anganya ubusa ku busa, maze hitabazwe za penaliti. Ubutaliyani buzahusha iya mbere, Brazil nayo bibuko, hanyuma Ubutaliyani butsinde. Hanyuma Romario ajye gutera iye, umupira ukubita umutambiko w'izamu, gusa uruhukire mu rushundura. Abana mukinana baziterera hejuru basakuza cyane, gusa Ubutaliyani buzahita butsinda iyabwo. Hongere haze umutuzo, Blanca azatsindira Brazil, Tafarel akuremo penaliti, hanyuma Dunga atsindire Brazil. Nyuma hazaza ibihe bitazahindura gusa ubuzima bwawe, ahubwo bizahindura n'ubw'amamiliyoni atuye muri Brazil.
Baji azajya gutera penalty y'Ubutaliyani hanyuma yihushe. Brazil yegukanye igikombe cy'isi. Muri uko kwishima bidasanzwe uzahita ubona icyo ugomba gukora mu buzima bwawe busigaye. Uzabona noneho icyo ruhaga isobanuye kuri Brazil. Uzahita wumva imbaraga z'uyu mukino. Icy'ingenzi kurushaho uzabona icyo umupira w'amaguru ushobora kuzanira rubanda rusanzwe. Ngiye kuzakinira Brazil nanjye, ni kuzibwira uwo munsi. Nta muntu n'umwe uzakumva ukurikije imikinire yawe. Hari abatoza benshi, cyane cyane umwe uzakubwira kureka gukina uko ukina, azakubwira ko ukwiye kuba seriye ukareka gucenga cyane, cyangwa se ntuzigere uva mu mukinnyi wa ruhago. Uzakoresha ayo magambo nko kwitera akanyabugabo. Uzayakoresha kugira ngo ukomeze gushyira umutima ku kazi. Hanyuma uzatekereze ku bakinnyi bari baze gukina umupira koko. Kadena, Maradona na Ronaldo. Uzatekereze ku byo papa wawe yakubwiye byo gukina wirekuye ugakina ruhago, ugakina n'ibyishimo. Icyo ni ikintu abatoza benshi batazasobanukirwa. Gusa ubwo uzaba uri mu kibuga, ntabwo uzabyitaho. Byose bizizana. Mbere yuko nabona umwanya wo kubitekerezaho, akaguru kawe kazaba karangije gukora akazi. Guhanga udushya nibyo bizakugeza kure kurusha kuzana imibare myinshi. Umunsi umwe nyuma y'amezi make urebye Romari azamura igikombe cy'isi cya 94, umutoza wawe muri Grêmio azakujyana mu biro bye nyuma y'imyitozo. Azakubwira ko wahamagaye mu ikipe y'igihugu ya Brazil yabatenje imyaka 17. Ubwo uzaba ugiye mu mwiherero Iterosopolis, uzasanga ikintu utazibagirwa. Ubwo uzaba ujya aho banywera icyayi, uzabona amafoto ari ku bikuta ariho Pele, Zico na Bebeto. Nawe uzaba utambagiraho ibyo bihanganye byanyuze. Uzicaraho Romario, Ronaldo na Rivaldo bicaye. Uzarya ku biryo bimwe nk'ibyo bariye, uraraho baraye. Ubwo uzaba ugiye gushyira umutwe ku buriri, uzajya utekereza uti ndibaza umwe muri abo waba wararaye muri aya mashuka. Imyaka ine izakurikira nta kindi uzakora uretse gukina umupira tu. Ubuzima bwawe bwose uzaba uri mu mabisi no ku bibuga by'imyitozo. Mbega hagati y'umwaka 1995 ndetse na 2003 nta kiruhuko uzigera ubona, bizaba bicucitse. Gusa ubwo uzaba wujuje imyaka 18 uzagera ku kintu cyari buzashimishe papa we yaza kuba kiriho. Aha nibwo uzakina ikipe ya Grêmio nkuru. Ikibabaje gusa nuko Roberto azaba atagihari. Imvune zizatuma atamara igihe muri Grêmio, hanyuma aze kujya mu Suwisi gukinayo. Ntabwo uzabona uburyo bwo gukinana n'uwo ufata nk'icyitegererezo. Gusa uzaba waramaze imyaka myinshi umureba, bityo uzaba uzi icyo gukora n'uburyo ugikoramo. Ku minsi ya mace uzajya unyura muri parking papa wawe yabaga arinda. Uzanyura mu rwambariro mukuru wawe yakundaga kukunyuza muri umwana. Uzambara umwenda w'ubururu n'umukara wa Grêmio. Uzatekereza ko nta kiza kirenze icyo. Uzatekereza ko wagezayo ko wakiniye ikipe yaho uvuka. Gusa ho si inkuru yawe izarangirira. Umwaka uzakurikira uzakina umukino wawe wa mbere mu ikipe nkuru ya Brazil. Hari ikintu gitangaje kizaba. Uzahagera nyuma y'umunsi umwe abandi baje. Uti kubera iki uzatinzwa no gukina umukino wa nyuma wa Campeonato Gaúcho. Ikipe yawe ya Grêmio izahuriramo na Internacional. Umwe mu bazaba bakinira Internacional ni Dunga, wari kapiteni w'aya kipe yatwaye igikombe cy'isi mu 1994. Uzakina neza uwo mukino, hanyuma nuza mu myitozo y'ikipe y'igihugu, bagenzi bawe babandi warebaga mu gikombe cy'isi cyo mu mwaka 1994 bazaba bavuganira ku mukinnyi umwe, bamuvugaho byinshi. Umwana muto wambara nimero 10 bazaba bavuga kuri wowe. Bazaba bavuga uburyo wacenze Dunga, bagaruka ku gitego cyahesheje igikombe ikipe yawe. Gusa ntuziyemere kuko nabo ntibazakorohera. Iki kizaba ari igihe cy'ingenzi kuri wowe. Ubwo uzaba ugeze kuri uru rwego, hari byinshi abantu bazaba bagutegerejeho. Ese uzaguma gukina nk'uko usanzwe ukina, cyangwa uzatangira kuzanamo imibare myinshi? Uzabyoroshya koko? Inama yonyine naguha ni iyi: uzakina ibintu byawe, uzirekure, uzajya wiyumvira umuziki. Nibwo buryo bwonyine bwo kubaho ubuzima bwawe. Gukinira Brazil bizahindura byinshi. Mu kanya nk'ako guhumbya, imiryango utatekerezaga izatangira gufunguka. Uzatangira gutekereza gukina i Burayi, aho benshi mu wemera bagiye bakigaragariza. Ronaldo azaba akubwira ubuzima bw'i Barcelona. Uzareba ibihembo yegukanye, Ballon d'Or ye, ndetse n'ibikombe bitandukanye. Nawe uzashaka gukina i Burayi, aho bo wemera bandikiye amateka. Uzatangira gutekereza ibirenze Grêmio. Muri 2001 uzasinyira Paris Saint-Germain. Ubuse ni gute nabwira umwana wavukiye mu nzu y'ibiti muri Fevela uko ubuzima bw'i Burayi bumera? Ntabwo bishoboka. Nta nubwo wabyumva nubwo nabikubwira. Kuva ku munsi uzava i Paris ukajya muri Barcelona, ukajya muri Milan, buri kimwe kizaba cyihuta.
bityo itangazamakuru ry'Iburayi ntabwo rizasobanukirwa imikinire yawe. Ntabwo bazamenya impamvu uhora wisekera. Nyamara useka kuko ruhago n'ibyishimo. Kuki wakunje isura rero? Intego yawe ubundi no gusakaza ibyishimo. Ndabivuze nanone guhanga udushya kurusha imibare myinshi. Uzabyoroshye uzegukana igikombe cy'isi. Uzabyoroshye uzegukana Champions League, La Liga na Serie A. Uzabyoroshye uzatwara Ballon d'Or. Ikizagushimisha kurushaho no gufasha mu guhindura Barcelona bitewe n'imikinire yawe. Ubwo uzageraho Real Madrid nizaba yarigaruriye ruhago ya Espagne. Nyamara uzajya kuhava abana bose barota gukina nka Barcelona. Unyumve neza, akamaro kawe kazaba karenze ku byo ukorera mu kibuga. Gusa muri Barcelona uzumva iby'uyu mwana ukinira ikipe y'abato, wambara nimero 10 nkawe, nawe ni nyangufi nkawe, akina umupira nkawe. Wowe na bagenzi bawe muzajya kumureba akinira ikipe y'abato ya Barcelona. Aho niho muzabonera ko azaba umukinnyi urenze igitangaza. Uyu mwana atandukanye n'abandi bose. Izina rye ni Lionel Messi. Uzabwira abatoza ngo bamuzane mu kinane mu ikipe y'abakuru. Umunsi azabaje abakinnyi ba Barcelona bazatangira kumuvuga nkuko nawe ujya mu ikipe ya Brazil bakuvugaga. Ndashaka kuzamugira inama imwe. Uzamubwira uti kinane byishimo, ukine wirekuye, wewe wikinira umupira tu. N'umunsi uzaba wahavuye umukino wo guhanana ahantu uzaguma muri Barcelona biciye muri Messi. Hari byinshi bizaba mu buzima bwawe birimo ibyiza ndetse n'ibibi. Gusa buri kimwe kizakubaho hari icyo uzaba ugomba ruhago. Ubwo abantu bazaba bibaza ku mikinire yawe cyangwa se impamvu uba wisekera nyuma yo gutsindwa umukino, ndashaka kuzatekereza ku kintu kimwe. Ubwo papa wawe azava kuri iyi si, ntabwo uzagumana amashusho ya video kuri we, kuko iwanyu ntabwo muzamukiza, nta kamera mutunze, bityo ntabwo uzabona aho wakongera kumva ijwi rye cyangwa umwumva aseka. Gusa kimwe mu byo yari atunze ni kimwe uzajya uhora umwibukiraho, ariyo foto yawe nawe mukinana umupira, museka, mwishimye, ufite umupira. Nawe rero azajya yishimira kukureba. Ubwo amafaranga azaba atangiye kuza, ubwo igitutu kizaba ari cyinshi, ubwo bazaba batangiye kukunenga, uzatuze, uzakine nkuko yakubwiraga gukina. Uzajya ugumana umupira. Ronaldinho, Ronaldinho.